Izo nizo mbogamizi nashakaga kumva n'abantu bakeneye kumva ku muntu wakuzengereje mu kazi k'ubutandiboyi, ndetse uranatubwira n'icyagufashije kugira ngo ubashe gukorana nawe wenda mumarane igihe runaka. Noneho rero uwo mugabo w'umukongomani yaje kunkura k'uwo mubyara wanjye. Turakorana, uwo mukongomani. Urumva si ntari nkiri mu kazi nyine. Mwari muri hehe ubwa mbere muhura guha akazi? Duhura akazi yakamereye muri Kenya. Muri Kenya. Turi ahantu bita Eldoret. Turakorana. Uwo mukongomani yangaraguje agati, angaraguza agati, angaraguza agati, angaraguza agati. Se nk'uzamura mu ijwi kugira ngo kamera ibifate neza. Yangaraguje agati ku buryo numvaga aho bigezeho ndavuga ati aka kazi none nakoze kenshi. Nshaka kumenya izo mbogamizi nyirizina. Imbogamizi za Yakugaraguje agati gute? Imbogamizi za mbere, kuko mileage barayimuhaga yanjye. Warakuze ufite na permis? Arabizi neza cyane ko nari mfite. Uretse no kugira permis no gutwara Uri imodoka umushoferi arabizi. ufite permis Cyane. usubiye ku butandiboyi. Yego. Angaraguza agati, amafaranga ntayame, yaba yakoze bya bindi byabo nyine, umwe yakoraga nabwo ntiyagire icyo akumarira. Urumva? Yego. Akanyicisha inzara nyine, ansubiza Usubira ku nzara. kwa marume. Kandi wahembwaga. Kandi nahembwaga. Naho rero narahembwaga, ariko ikibazo cya mileage kuko K'uwo mukongomani warahembwaga? Narahembwaga. Icyo gihe baguhaga angahe? Icyo gihe bampembaga 50,000, mvuye kwa aho nari mvuye kwa Mereze rero. Nabwo ugihembwa ku kwezi? Mpembwa ku kwezi. Nako ku mwaka, icyo gihe byari ku kwezi, yego. 50. Uwo nakoreraga, urabona hariya duparika imodoka zacu, niho nakoreraga hariya. Nta mileage wagenerwaga se wowe Mileage nk'umutandiboyi? barayiduhaga. Bampaga idolari 100 icyo gihe. Ubwo ni ryari uza gukorana n'umukongomani? Hari muri 99, 2000, 2001. Mwamaranye imyaka 3? Oya, twamaranye imyaka 2 n'igice. Ko mwarambanye, aha. No, we rero hano yangaraguje agati. Bo yanyimaga amafaranga. Kandi wambwiye ko bakubariraga 100. We barari we muri ya mileage. Mileage yawe yabaga irimo 100, ariko bakayamuha kugira ngo abe ari we uyamanaginga. Yego, ni ukuvuga ngo boss yamuhaga mileage ye, haba harimo n'iy'umutaka. Oh, Akaba akaba ari we ukugenera. We boss yavuga ati iri dolari 100 ni iry'umutaniboyi, aya madolari 300 cyangwa 400 Ni ayawe. Ni ukuvuga ngo byose hamwe ni amadolari 500. Wa mugabo ya mafaranga yakubitaga ku mufuka. Kugira ngo uzarye, kugira bikaba ikibazo. Muri make nikorere gahunda zanjye byabaga ikibazo. Icyo gihe rero bikaba ngombwa ko natwe twiyaranja mu bundi buryo. Bwa buryo bwacu bwo kwiyaranja ni ubuhe? Ni ukuvuga ngo iyo yagiraga chance akayaguha, wari Ni ukwizirika. Ukizirika kugira ngo ugere ku ntego yawe. Intego yacu twabaga dufite yari iyo kuvuga ngo nzubake. Ese ubwo ndibaza, ko wari waramaze kubona permis, experience wari ufite yo gutwara imodoka, ni ukubera iki wemeye kongera kujya gukora ubucakara, niba ari ubucakara nk'uko wabyise, ukajya gukorana n'uwo mutandiboyi? N'uwo mushoferi icyo gihe kubona Nako n'uwo mushoferi icyo gihe w'umukongomani. imodoka zaragoranaga kuzibona. Kugira ngo tubone imodoka twebwe turi abataniboyi byabaga bigoranye. Uti kuye mpamvu? Abashoferi bari abasaza bakuze icyo gihe. Noneho wajya gusaba akazi k'ubushoferi bakakurwanya, n'abakire nabo ntibumvaga ukuntu umutandiboyi yatwara imodoka. Baje kubyumva nyuma, bamaze kubona ko abatandiboyi, hari uwo mutandiboyi bahaye imodoka, yagiye aragaruka nta kibazo yahuye nacyo. Biba gutyo rero nk'uko Aha. twatangiye. Uretse kugutesa akakwima amafaranga yawe wabaga ugenewe ya mileage, ni iki kindi yagukoreraga ukavuga ati uyu mugabo nzamuva mu nzara mwo kabyaramo? Ikintu yankoreraga ni icyo ngicyo cyambabazaga, kutabona amafaranga yanjye ku gihe gihe nyashakiye. Yagusubije ku nzara wari warahunze. Aha mwamaranye imyaka 2 n'igice. Twamaranye imyaka 2 n'igice. Muri iyo myaka 2 n'igice, ndumva ni nk'imyaka 2 n'amezi 3, kuko naje gukubitana n'undi mubyara wanjye nawe wabaga muri Somali kera, akorera umukire. y'umukire bitaga Sopetrade. Nabwo yaje kumbona. Ririya zina rya Sopetrade buriya yari umuntu. Yari umuntu. Sopetrade hariya mu mujyi. Yari umuntu, yari umucuruzi. None wenda tugaruke inyuma gatoya, ko wari ufite mwene wanyu nyokorome afite amakamyo, ufite babyara bawe bafite batwara amamodoka, ni gute utagirirwaga icyizere kugira ngo ube baguha imodoka? Nibyo nakubwiye. Urabona buriya hari igihe biza ari imiryango. Tuvuge wenda marume nta nubwo nawe yigeze agira n'ubushake bwo kuvuga ngo uyu mwana reka mwigishe imodoka. Yego. Niwo muntu wa mbere nari guhera fondasiyo yanjye y'igishoferi, niyo nari kwihera. Yatumye nanga igishoferi ntanagikunda, niwe wabiteye. Nigeze nkundisha ikintu cyitwa imodoka. Noneho maze gutandukana munyura muri za nzira zigoranye. Yego. Z'igitandiboyi. Igitandiboyi ngikora igihe kirekire mu gihe nari kugikora igihe gitoya. Ni ukuvuga ngo n'abanyigishije ni za mpuhwe ni umutima wabo mwiza. N'uwo nguwo mubyara wanjye wanyigishije imodoka n'urukundo. Yanyeretse urukundo. Yego. Anyitaho, anyibagiza ibyo nahuvuyemo, kuko nawe yari abizi. Yaravuze ati uyu muntu hari yandi ari ndabizi. Niko yari amuzi nawe. Hanyuma utandukanye n'umukongomani usubiye kwa mubyara wawe wundi ariko we nawe mwakoranaga ubwo n'ubundi transit. Bo twakoranye transit ariko we ntago yankoresheje nk'igitandiko. Wasubiye ku bushoferi. We aravuga ati uko nzi kuri umushoferi ibyo rero aho kugira wicare mu rugo. Icyo gihe ubwo wasubiye kuri ya senkani wahembwaga? Yego. Asubiye kuri ya senkani, ariko nyuma baza kuyigabanya, ubwo boss yarayikase tugera kuri 25. Aha. Urugendo rw'ubutandiboyi rwarangiye ryari? Urugendo rwanjye rw'ubutandiboyi rwarangiye 2003. 2003. Mu kwezi kwa gatatu. Nibwo wasezeye ubutandiboyi ubona umukire ukugirira icyizere uhabwa imodoka. Umuntu wangiriye icyizere ni Sopetrade. Sopetrade. Mwari muziranye se? Ni umushoferi wakujyanye, byari bimeze gute kugira ngo uhabwe imodoka? Sopetrade ni ukuvuga ngo uriya mushoferi niwe wanjyanye kwa Sopetrade. Uwo wa nyuma mubyara wawe? Yego. Niwe wanjyanye kwa Sopetrade. Sopetrade bihura n'amahirwe nabivuga. Yego. Mbere na mbere nawe reka mushimire Imana imuhe umugisha. Niba akiriho agihumeka, Imana ikomeze kumurinda, imuhe n'imigisha. Sopetrade nahakoze igihe gito ndumva, ntabwo ari kinini cyane. Yego. Bitewe nuko nawe yaje kumenya amakuru ko uyu muntu ari umushoferi, niwe wanzamuye kuvuga ngo nicare kuri vola mu mushoferi. Icyo hari 2003 mu kwezi kwa 9. Ni ukuvuga ngo wagiye bahita baguha imodoka? Nagiyeyo nyene turigendana n'uwo mubyara wanjye. We niho yakoraga? Niho yakoraga. Okay. Ahita bosi amenya ko uri umushoferi. Noneho mu gihe nakoraga nk'ibintu nyine bimeze nk'ubutari wowe guhanagura imodoka, ariko ibintu by'amapine narabicutseho ntakibigira. Nyuma aza kumpa imodoka. Ama imodoka yabwiye umuhungu we. Yego. Ati uriya mwana kari uwacu, ko ari murumuna wawe, waretse tukamuha imodoka. Umuhungu we arabyanga. Abyanze aramubwira ati reka yewe muhe imodoka ikizaba uzakibazwa. Nuko natangiye ubushoferi. Aha tutarinjira mu rugendo rwawe rw'ubushoferi n'imbogamizi wahuriyemo nazo ubwa mbere, dore ko nyine nubwo wenda bitari ubwa mbere umenyereye, ariko none wari ugiye kwinjira umuhanda uri wenyine mu modoka, nta muntu ukwicaye iruhande uri bukubwire ngo bigende gute, ugiye kwigenga kuri mileage yawe, ugiye nawe kuba bosi w'umutandiboyi, cyane ko kiriya gihe mwagiraga abatandiboyi. None ndagira ngo utubwire ni ayahe masomo wigiye muri urwo rugendo rwawe rw'ubutandiboyi guhera muri 92 kuza kugera muri 2003. Ubwo iyo ni imyaka ngire ngo 11 ukora akazi katoroshye k'ubutandiboyi, ukorana n'abantu batoroshye rimwe na rimwe bagoranye. Ni ayahe masomo wigiyemo? Ni iki cyagufashije gukomeza kubyihanganira no kubigumamo? Mbere na mbere ubajije neza cyane, akabazo keza cyane karyoshye cyane. Ikintu byanyigishije discipline mbere na mbere, guca bugufi, kumenya umuntu uwo ari we, kumenya kubaha, kuko icyo gihe n'abatandi bo twakoranaga benshi, bamwe babanywaga ibitabi, abandi banywa ibiyoga, abandi bari mu bagore, ariko nicyo kintu nirinze ngewe. Nirinze ikintu cyitwa inzoga, ikintu cyitwa itabi, ikintu cyitwa abagore. Ni ukuvuga ngo umushoferi uwo ari we wese, iyo yavaga akagera, naramwubahaga. Nimba yarambwiraga ati: "Wa mwana wawe, fata iriya modoka uyegeze imbere," narirukankaga nkayegeza imbere. "Wa mwana, uze kundebera ibi n'ibi n'ibi," n'uwo bambwiraga ngo ni mubi, njye naramwegeraga nkavugana nawe, kuko abashoferi baba banga: "Uriya ni mubi, uriya ni umugome, uriya ni gutya, ni gutya." Njye nabanaga nabo. Wowe warabubahaga, ukabakora ibyo bashaka byose. Cyane rwose. Nemeraga guca bugufi, kuko numvaga intego yanjye ari ugushaka kumenya imodoka, ko nta kindi kintu nari kumenya. Ni ukuvuga ngo amasomo wakuyemo ni ukubasha kwihangana no kubasha kubana n'abantu ndetse batandukanye, bahuje imico itandukanye. Aha so rero turi gusoza muri iki gice cya mbere, nakwita cya mbere, kijyanye n'ubuzima bwawe mu kazi k'ubutandiboyi. Ni iki wabwira urubyiruko, abana? Hari abana baba bifuza kuba abatandiboyi, akavuga ati: "Nubwo ntarabona perime, ariko mbonye akazi k'ubutandiboyi nagakora." Ni iki wababwira, cyane ko kuri ubu ngubu usanga kugira ngo umwana w'umuhungu abashe guca bugufi, abashe kugira iyo discipline, kumenya kwita, kumenya kutagendera mu buzima, ugasanga wenda yanageze mu kazi k'ubutandiboyi arashaka kubaho nk'umushoferi? Umushoferi ubimazemo imyaka myinshi, umushoferi ufite catégorie, umushoferi ufite, ntashaka kubanza kugira ngo astrugglinge, abashe kwihangana. Arashaka nyine kubaho ubuzima burenze, ntabashe kumenya ibyo. Ni iki wababwira? Mbere na mbere icyo nababwira, njyewe mu ngendo zose nakoze, ndashima n'Imana, kuko hari abapfuye bakoze impanuka, hari abacitse amaguru, twari mu rugendo rumwe, hari abatagize n'ayo mahirwe yo kuba batwara iyo modoka cyangwa bigishwa iyo modoka, ariko njye ndashimira Imana kuba nkigejeje iki gihe. Ikintu nabwira urubyiruko rw'ubu, kugira ngo rugendane n'igihe tugezemo, ni uko rwareka ibiyobyabwenge. Mbere na mbere nibareke ibiyobyabwenge, nibareke ibisindisha, nibareke ibintu bibarangaza. Muri make bace bugufi, bumvire ababaruta. Nimba wa muntu akuruta yagufasha akaboko akagutereka hariya iruhande rwe, ubaha ibyo ari bukubwire, kuko nushaka gukora ibyawe urabyica. Icyo rero nicyo navuga ku rubyiruko rw'ubu: nirureke ibiyobyabwenge, rureke ibisindisha, rureke ibibarangaza. So urakoze cyane, kandi twizere ko urubyiruko hano hantu ruri bukuremo inyigisho zizabagirira akamaro, haba none ndetse n'ahazaza. Reka tubararike rero gukurikirana igice cya kabiri cy'ubuzima bwa Gaspari, noneho mu rugendo rw'ubushoferi. Kuba umushoferi, ni izihe nzitizi yahuye nazo kuva icyo gihe kugeza uyu munsi? Ese ni iki cyahindurwa? Ni ibiki? Ni transport yo hambere itandukaniye na transport ya 2026, bimeze gute? Reka rero tubararikire kuzakurikirana igice cya kabiri cy'ubutaha. Nyagasani akomeze kubarinda no kubitaho. Iyi ni Rwagakoco Live TV. Niba utarakanda subscribe, yikande, ukande like, kugira ngo tujye tubana gatanu kuri gatanu, umunsi ku munsi. Cawu cawu.